hari bakubona bakabona ntacyo uzimarira bakabona nta jambo ufite ndetse no mu muryango bakure bakabona ntacyo uzimarira ndetse baravuze ngo ntuzikamira nahimbwe rere bone sayini kida tayini ku mubyeyi urwaye mu nda rere tutere bone sayini iri kumbwira ngo imurinze kubagwa rere bonefu wowe wahaye randevu yo kujya kwa muganga ufite uburwayi bwo mu nda rere vayisire dotayini. Oh, haleluya Yesu. Mana tuje imbere yawe muri aya masengesho turimo. Ntabwo nababwiye ko ntazakomeza kubahagarara imbere nge nyine. Hari abantu uzajya mbazanira mutamenyereye, mukumbuye, mukumba abayumbe, mukumba abanyamasengesho, ababyeyi baba barabaye ku karago, kandi hamye neza ko muri kugenda mufashwa muhembuka muri bino bihe, muri kuno kwezi turimo twinjiramo two gusoza umwaka. Ndahamye neza kuri kugira ibihe byiza. N'ubundi hari Imana yaresi mumenyereye kubaga gw'ijuma kumwe na Bob. Imana imumugisha aba yabikoze neza, kandi dushimiye Imana ko iri kugenda iduha abashyitsi bumugisha. Imana ishimwe. N'ubundi turi kumwe n'umubyeyi hano Imana ihagurukije, kandi Imana ufite ibintu byinshi yaguhaye utuzane hano kuri gusengerwa babihari ntacyo umuntu yaba yavugira imbere y'Imana. Amen. Hanyuma agiye kutwibwira, namara kutwibwira turamusengera, hanyuma tumuhe karibu atuganije ijambo ry'Imana. Imana iguha umugisha. Ni karibu gatwibwire. Abantu bari kuntega amatwi ahangaha mu gusengarwa, nitwa Mutegarugori Felicita, ku izina ry'umwana ni Mama Liza. Imana iduhana umugisha. Mutegarugori turakwakiriye, cyangwa se Mama Liza. Imana ishimwe. Amen. Dushima Imana kandi ko Imana yakurinze mu nzira banyuze hose ukabageza hano amahoro. Turashima Imana yuko yahabaye, kandi Imana ishimwe ko ihagurukiza ababyeyi muri kino gihe ngo bakorere Imana, bavugira Imana. Hari igihe mwabayeho mucecetse, ariko uyu munsi murimo muravugira Imana. Imana ishimwe. Mugomba gukorera Imana, nta mupaka mukavugira Imana. Reka dusenge. Ndakuraritse nawe kandi kugira ngo ukurikire uyu mwanya, kandi ndazi ko ari umwanya mwiza. Mana tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye kuri kumwe natwe, tugushimiye ko uri Kristo, uri umutabazi, uri umujyanama. Ibihe turimo ni ibihe bidasanzwe, ni ibihe uduhaye, ni ibihe ababyeyi, ni ibihe abagabo, ni ibihe byo kugira ngo buri muntu wese ukurikiye gusengerwa ahembuke muri ibi bihe by'amasengesho. Fasha buri muntu wese ukurikiye uyu mwanya kugira ngo imbaraga z'Imana zimubeho. Ijambo rigiye kuvugwa, ubuhamya bwavugwa, ikintu cyose uhaye umubyeyi ubuhanuzi, turabizi wamuhaye byinshi. Ibyo refo enemanana, ibyo umukoresha byose umushigikire. Imbaraga z'umusaraba ziganze kuri we, ukuboko kwiza kw'Imana kumubeho. Haleluya. Ureka imbaraga ziganze umuntu wese ukurikiye umwanya, mwuka w'Imana mube hafi, agazimana zibe hafi. Ukuboko kwiza kw'Imana kumugote. Urakoze Uwiteka, kuri kumwe natwe muri Mwami Yesu. Nushimwe kuby'umukore mu izina rya Yesu. Amen. Ni karibu kuri gusengerwa. Imana iguha umugisha. Mbasabiye umugisha, nukuri Imana ibaha umugisha kubwo kunyakira. Amen. Imana igume ibakomereza amaboko, igume ibarwanira intambara ku buzima bwanyu, kandi Imana igume kubitaho uko bukeye nuko bwije. Amen. Navuze ngo nitwa Mutegarugori Felicita, ku izina ry'umwana ni Mama Liza. Imana iduhana umugisha. Imana yagiye ikora imirimo myinshi itandukanye ku buzima bwacu. Bivuga ngo Imana yaratwimanye, bivuga ngo Imana ababyeyi yarabimanye, bivuga ngo abagabo yaratwimanye, bivuga ngo abakobwa yarabimanye, bivuga ngo n'abasore yarabimanye. Imana ishimwe kuko Imana yatwimanye. Rero niyo mpamvu duhagaze aha hantu. Imana ishimwe. Hari abantu benshi bapfuye ndetse batakibukwa yewe, ariko twebwe Imana yaradufashe iradukomeza, irangije iravuga ngo nimubeho, Imana itugirire neza. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana niyo kwizerwa, Imana niyo kwiringirwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Muri byari neza arangije avuga ngo nyamara babi
barira. Haleluya. Ngo bazasarura baseka. Ngo Imana iri mu ruhande rwacu yemwe. Ngo ndasa umubisha wacu yabahera. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ushobora kuba usenga ubabaye, ushobora kuba usenga urira, ushobora kuba ufite agahinda ko mu mutima, ariko Imana iri mu ruhande rwawe iracakora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Imana yemeye gutanga umwana wayo w'ikinege, izabura itana kuguha n'ibindi byose. Wowe yigirira icyizere gusa, uhagarare ku munara araca. Haleluya. Aho Imana ikureba ikakwishimira. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo nukuri bishimwa mu bigaho, ngo uzagira akanwa kameze nk'akanjye. Imana itugirire neza. Hari ibyo tubasha gukuraho kugira ngo tubane n'Imana neza. Ababyeyi hari ibyo mubasha gukuraho kugira ngo mugirane n'Imana ubusabane. Hari ibyo mukwiye gukuburaho kugira ngo mwemerwe n'Uwiteka Imana yacu. Haleluya, haleluya. Imiryango ntiyakwemera. Haleluya, haleluya. Inshuti n'abavandimwe ntibakwemera, ariko Imana yikwemeye biramaze. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ndavuga ngo reka kwemerwa n'abana b'abantu, ahubwo wemerwe n'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Haleluya. Izaturengera uko byasa kose, izaduhanagura amarira. Imana yacu nishima. Haleluya, haleluya. Nene tutere bone sai eretaya nirifu. Haleluya. Imana yacu iradukunda ngo kandi iraduhetse ku mugongo wayo. Haleluya, haleluya. Ngo kandi tuzarinda dusaza ikiduhetse. Imana itugirira neza. Uwo Imana yahetse. Haleluya, haleluya. Haleluya. Naho intambara zaza ntacyo zamutwara. Haleluya. Uwo Imana yashigikiye naho amakuba yaza ntacyo yaba. Haleluya, ntacyo yaba, kuko ijambo riravuga ngo uhagarikiwe n'ingwe aravoma. Wakomeza ubane n'Imana, ugirane n'ubusabane n'Imana. Imana yaguhamagaye, Imana izibana nawe, niyo kwizerwa ndetse no kugira gute no kwiringirwa. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Muri byarinda neza aravuga ngo nyamara ababibabarira bazasarura baseka, kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Umubisha wacu ninde ko yemeye gutanga umwana wayo, izabura nite kuduhana n'ibindi. Bakurwa tuzatabarwa, bakurwa dore Imana iracyakora, nawe uhazwa yatarize. Imana ishimwe. Ntabwo uzahazwa amarira utarize. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Uzahanagurwa amarira warize. Imana ishimwe. Reka uhagarare ku munara w'Imana ikwishimira. Imana ikugirire neza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ni iyacu. Imana ifite imbaraga zo kuturengera. Amina. Nari mfashijwe. Haleluya. Nuko nyine zari bije yewe hano mu gusengerwa. Imana yemeye ko makandasira, ni ngombwa ngo mvugire Imana. Haleluya, haleluya. Abatayizi bayimenye. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ndavuga Imana ikura ku cyavu. Leta ya bone sayiri. Imana igikuraho ibiteye ubwoba. Rero toperefo. Imana igizingura abantu bazinze. Enetaya nini faisire. Imana ijya yomora ibikomere byo mu mutima. Imana ijya imara agahinda. Imana ijya ibana n'umuntu. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Naje kubabwira Imana, naje kuvuga Imana ishobora byose, naje kuvuga Imana itabara abayo. Imana itugirire neza. Mureke dufashwe, mureke twumve Imana. Haleluya, haleluya. Hari uburyo wabonye Imana
imana itugirire neza. Mbese uko wibonye yongera igaruke ku buzima bwawe, niyongera igaruke muri biriya byose biguhangayikishije, nirangiza izi biteraho kashe mukaza bakurwanya, nirangiza igira icyo ikora. Imana itugirire neza. Mu miryango yakwaze nirangiza igire ikirema kandi gikomeza. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Reka tujye mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ya haleluya. Ndavugana nawe wowe uri kunyumva aya masaha. Humura, Imana izi kurinda. Haleluya, haleluya. Humura, Imana iratabara. Ushobora kuba warababaye, ushobora kuba wararize amarira menshi, ariko ndakubwira inkuru y'ihumure y'uko Uwiteka Imana aje kuguhanagura ayo marira. Imana itugirire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana riri kuboneka muri Yesaya ibice byayo 55. Imana itugirire neza. Umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo agakiza ku buntu gaturuka ku Mana. Imana ishimwe cyane. Ntabwo agakiza gaturuka ku mugabo washatse, ntabwo agakiza gaturuka muri famiye, ntabwo agakiza gaturuka ku nshuti mugendana. Ijambo riravuze ngo agakiza ku buntu gaturuka ku Uwiteka Imana Nyiringabo. Haleluya, haleluya. Reka dusome mu izina rya Yesu ngo yemwe abafite inyota ngo nimuze ku mazi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo ndetse n'udafite ifeza nawe nazi. Imana ishimwe. Tudatanze amafaranga, tudatanze ifeza. Imana ishimwe cyane. Mbese ni kuki dutanga amafaranga tugura ibyo kurya bitari nyakuri bitaduhembura? Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Ni kuki wafata amafaranga kagambanira mwene siko? Mbese byakumarira iki? Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ni kuki yawe mukobwa washaka akazi, haleluya, haleluya, utanze vase y'umubiri wawe? Yesu nashimwe cyane. Dufite Yesu ubasha kuduha akazi tutabanje kwiyanduza. Haleluya, haleluya. Tutiyandurishije ibyo kurya by'ibwami. Haleluya, haleluya. Umukobwa wageze kuri Yesu abona akazi adatanze vase kuko yemeye kuza ku mazi amara inyota. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Umukobwa waje ku mazi amara inyota, isoko idakama, abona umugabo adatanze vase. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Izatugirira neza nituze ku mazi kuko ntago bari kudusaba amafaranga. Yesu araduhera ubuntu. Imana itugirire neza. Korari riba niyo yaririmbye iyo ndirimbo. Imana itugirire neza. Yararimbye iravuga ngo Yesu niriba ry'amazi mazima, amazi y'ubugingo, amazi amara inyota y'ibyaha, akoza n'imitima. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyo twageze kwa Yesu atumara inyota. Haleluya. Iyo twageze kwa Yesu tufite ibyaha, ayo mazi aradukarabya akatugira abantu bakomeye cyane, akatweza akatugira abana bayo. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Reka tumanuke gatoya tugere ku murongo aho wa 6. Imana ishimwe cyane. Nimumvisho iryo jambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Jambo ravuga ngo ubikora bikunza azagira temba, gazagororerwa. Imana ishimwe. Nukurikiza iby'Imana iri kukubwira uzagororerwa. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Reka dusome ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka ngo yuko abonwa, ngo nimumwambaza akiri bugufi, ngo umunyabyaha ngo nareke ingeso ze, ngo ukiranirwa
areka ibyo yibwira agarukira Uwiteka ngo nawe aramugirira ibambe agarukire Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Imana iganze ku mitima yacu ngo nidushaka Uwiteka Imana bigishoboka akagira ate ngabonwa ngo umunyabyaha wese areke ingeso mbi akurikira Uwiteka. Imana itugirira neza, mureke twanga icyaha n'igisa nacyo, Imana izaturengera, Imana izatugirira neza. Nasomye ijambo rivuga ngo Imana ikunda imitima imenetse ngo kandi iciye bugufi. Imana itugirira neza. Haleluya haleluya. Dushaka ubwami no gukiranuka, ibindi byose bizagira ate bizakongeraho. Imana ishimwe, Imana izabiduhereza, Imana itugirire neza. Gusa nimureke twubaha Imana, ibindi byose izabiduha kuko yemeye gutanga umwana wayo, n'ibindi byose izabikora. Ariko mureke dukiranuke ku gato no ku kanini, ahagaragara n'ahatagaragara. Uwiteka Imana azatugirira neza. Babyeyi mwubaha Imana, bakobwa mwubaha Imana, bagabo mwubaha Imana, Imana izabahemba ifite ingororano. Imana itugirire neza. Haleluya haleluya. Imana nihimbaza, Imana nishirwe hejuru. Haleluya haleluya. Aho yadukuye niho hari hakomeye, naho yagukuye niho hari hakomeye. Yagusanze uri mu byaha irangira avuga ngo baho. Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Baho kubera ko Imana ibivuze. Imana ishimwe. Bagutega iminsi bakakugamba nako Imana avuze ngo baho kuko wubashye Imana. Imana ishimwe. Amen. Haleluya haleluya haleluya. Izatugirira neza. Muri byataye korasi aravuga ngo ngizagendana n'abayo ngo igende ibashoreye ngo ibanyuze mu marembo y'abarupinzi. Hari bakubona bakabona ntacyo uzimarira, bakabona nta jambo ufite, ndetse no mu muryango bakure bakabona ntacyo uzimarira, ndetse baravuze ngo ntuzikamira n'imbwa. Rebone sayini kida tayiri nakubwira ngo naguzanywa amata y'imbwa, ahubwo uzanywa amata y'Imana. Haleluya haleluya. Uzanywa amata y'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana izagukamira iguha iby'igiciro, Imana izakugabira. Haleluya haleluya. Aho bikomeye ijya yigaragaza, Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Icyo ngusaba wowe uri kunkurikirana, guma wibarize inkuge, guma wibarize inkuge ug'umusenge. Imana ishimwe cyane. Haleluya haleluya. Uriya mugabo yabaje inkuge bamuseka. Haleluya haleluya. Ariko arangije aragumagira ate arabaza inkuge, no arakomeza arabaza. Rebone sayini kida sayini, abantu bamuseka bamupinga, ariko arakomeza agira ate arabaza. Imana ishimwe. Amanywa yose arabaza, mu mvura yose arabaza. Bivuga ngo yarakomeje agira ate arasenga, niyanyeganyega nita ku by'abana b'abantu bari kumuvuga. Imana itugirire neza. Arakomeza arabaza, imvura iramunyagira arabaza, ubukene buraza. Rebone sayini arakomeza agira ate arabaza. Imana ishimwe. Umugabo aramutarakomeza arabaza. Haleluya. Ntiyanyeganyezwa nuko umugabo agiye, aguma hamya Imana, aragumya arayikorera. Imana itugirire neza. Haleluya. Ibyo ngibyo ntibyamusubiza inyuma, arakomeza arabaza. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Bamuseka arabaza, bamukwena arabaza. Imana ishimwe cyane. Imvura yose arabaza. Haleluya haleluya. Ndetse bamusoye no mu nzu arabaza. Imana itugirire neza. Komeza wibarize inkuge. Ushobora kuba uri baguseka, ushobora kuba uri bagupinga, ushobora kuba uri bagufata ishamba, ushobora kuba uri bagusohoye mu nzu, ariko kumubazi nuhweme guhaza. Imana itugirire neza. Mwumvishe uko yakomeje arabaza. Igihe kigeze nyine murabizi uko byagenze,
aragenda yihisha muri ya nkuge bivuga ngo inkuge ni Kristo rero utare tujya twihishamo Imana ni igitare twegamira haleluya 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 Imana yacu nishimye Imana yacu iradukunda Imana yacu izadutabara rarataya bonesaye ene tuterebo ene sayini kide ndagutangariza inkuru y'uko Imana ije gutabara abayo rere tutaya bonesaye ndagutangariza inkuru y'uko Imana ije kurengera abayubaha rere sayini bo tokede tayini nene sayini bo Imana iri kumbwira ngo ije kurengera abantu bayubaha arabone tayini Imana iri kumbwira ngo ije guhemba abantu bihanganye rere sayini kide sayini rere tutarabo Imana iri kumbwira ngo hari abantu ituye imitwaro bari bikoreye rara sayini kide sayini Imana iri kumbwira ngo hari abantu ihanaguye amarira rere sayini boto sayini Imana iri kumbwira ngo hari abantu ikuyeho igisuzuguro bamaranye iminsi yemwe rere tutarabone sayini enetaya ninivo Imana iri kumbwira ngo ije guhesha agaciro abo bakabuse rara sire bone tayini Imana iri kumbwira ngo hari abihaye akazi rara sayini tayini bo rere bone sayini Imana iri kumbwira ngo hari abisize amavuta yayo tarabone saya ene sayini kidebo Imana iri kumbwira ngo ikijije uburwayi bwo mu nda rere tuterebone sayini iri kunyereka umubyeyi urwaye mu nda rere tuterebone sayini iri kumbwira ngo imurinze kubagwa rere bonefu wowe wahaye randevu yo kujya kwa muganga ufite uburwayi bwo mu nda rere vayisire dotayini iri kumbwira ngo irakurengeye iri kumbwira ngo igukuyeho icyuma rara tutaya jezini nifu totaya nini rere faya tutinidi nini nifuye tutene sayini Imana iri kumbwira ngo harabikweho agasuzuguro tuterebo erekida sayini Imana horabo yubatse bari barasenyutse nene tayabo badafite uwabarengera badafite uwabahoza ayinini vayisire dotaya Imana yomoye inguma mu mitima rere bone sayini iri kumbwira ngo igeze nene tayini vo ku mugore uri mu Burundi rere bone vayisire totaya ninifo ku gipangu cya nomero 10 nini tayini rere vayisire irambwiye ngo irakurengeye rere tayabo nene sayini kide tutayarebo iri kumbwira ngo nini sayini kide tayini harabihetse ku mugongo rara tayabo harabikijije uburwayi harabirinze amaso harabirinze paralisi rere tayini bo harabikuyeho imbago rere bone sayini harabirinze impanuka ayinini sayini bo nene taya nini harabihaye amazu rere tutarabo iri kuvuga ngo ise gusohoza amasezerano ku bantu bayubashe yemwe ikavuga ngo ije gusohoza amasezerano ku bantu bayirindiriye ayirire bone sayini wowe wakiranutse ukihanganira intambara rere tutarabone sayini ngo ije kukurengera rere tutarabo ayinini sayini tope erebone kide Imana kumbwira ngo iratabaye ayirire sayini ayinini tutayani irire sayini enetayani harabihaye ijambo nene sotaya ayinini kidebo tuterebo haribo irinzi bisasi harabihaye abantu hari ababyeyi batabyaritanze urubyaro nini sayini kide sayini
wowe wihanganye ntiwirwanirire n'ujye mu bapfumu imana ije kukurengera ayinini sayini totaya nini ikavuga ngo ni imana ireba byinshi rarabone sayini ni imana iri hafi nene tayiribo ni imana ibanakure nere sayini kidebo ikavuga ngo igosi iki gihugu rarataya bone sayini ikavuga ngo ni imana itanze imbaraga rere bone sayini ikavuga ngo itanze imbaraga rere kide bone sayini ikavuga ngo ni imana itabaye kandi itabarukanye isinzi rarataya bonevo ere sayini kidebo topere bigeze mu bitaro bitandukanye hari byinshi gukora rere tutayabo nene sayini kide ere bone taya hayinini vaisire tutere bonevo harabirinze kwirukanwa mu kazi tutere kirebo rara sayini kide imana iri wahishije ku buzima bw'abana bayo rere bone sayini iciye inzira ku batari bafite inzira rere tayana nibo harabihaye ubucuruzi rere taya bone sayini kavuga ngo nimuyubahe kandi muyumvire izabagirira neza. Haleluya Mana turagushima haleluya haleluya ushimira imbaraga zawe imana ishimwe cyane rero tutarabone sayini imana ni igitangaza imana ni umubyeyi imana ni inshuti nziza yawe mugabo uri kumva imana iragukunda ishaka yuko ukizwa ishaka yuko uva mu byaha rero tayabo ishaka yuko ari ibyo urekura ikakugirira neza. Amina haleluya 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 hashimwe Yesu waje iwacu haleluya hashimwe Yesu waje ku buzima bwanjye njyewe mamariza imana ishimwe cyane hashimwe imana yamaye agakiza haleluya haleluya ndashima imana yamaye agakiza imana itugirire neza haleluya haleluya nawe ufite aho yagukuye imana itugirire neza ndashima imana yasanze mu byaha ikankuramo ikagira umuntu hanuza uzahanurira amahanga imana ishimwe cyane haleluya haleluya hari mama wanjaye niyo yazi yuko imana itugire neza nzahagarara kuri televiziyo ariko kuko imana yampamagaye ngo yikorere niyo mpamvu mpagaze aha hantu niyo mpamvu ndi kuyivugira niyo mpamvu ndi kubwira abantu ngo muve mu byaha imana itugirire neza imana yamaye agakiza byari bikomeye ariko nubwo bimeze gutyo ndavuga ngo mana ushimwe nubwo bimeze gutyo ushimwe yuko nakumenye hari ababyeyi benshi batakumenye bari hanze ahangaha bari kwigaragura mu byaha abo ngabo mana nawe ibazane ibagirire neza ibazane mu nzu y'imana imbere y'imana niho dukirira imbere y'imana niho dusubirizwa imbere y'imana niho tubonera iki amahoro imana ishimwe cyane hashimwe imana yamaye agakiza papa we hashimwe imana haleluya haleluya imana yangiriye neza haleluya haleluya ndi umugabo wo kubihamya nubwo yamaye agakiza bicirutse ahantu hakomeye ariko imana yarandengeye nababwiye ngo ndi umubyeyi w'abana bane imana ishimwe cyane haleluya haleluya ndi umumama w'abana bane ariko ndashima imana yabanye nanjye haleluya haleluya imana yabanye nanjye nta mugabo ngira imana ishimwe cyane haleluya haleluya tujya duhura n'ibikomere mu murimo ariko imana yadukomerekeje izatwomora imana ishimwe cyane narakomeretse ariko imana izanyomora imana itugirire neza haleluya haleluya imana ishimwe niyo kwizerwa haleluya haleluya ndashima imana inungiye mu mujyi wa Kigali ndetse n'abana banjye haleluya haleluya uwabivuga ntiyabirangiza pasiteri imana yarantabaye imana yarandengeye imana irandinda mu mujyi wa Kigali umugabo yantaye umugabo aragenda imana ishimwe cyane ngo nukubera ko nkorera imana aranagira ngo ngiye kuba mayibobo i Kigali imana ishimwe cyane ariko imana yarambohora iramfatira nkomeza sinajya gusayisha imana itugiriye neza ndetse sinasubira mu cyaro
imana ishimwe ndi mu mujyi wa Kigali ndakorera imana haleluya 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 umugabo aragenda abona inkumi nziza arayishima arangije umva reka mbivugeho gatoya ntabwo mbitinda arangije arayishima rwose arangije avuga ngo ngomba kukujyana mu murenge tugasezerana haleluya baragenda barasezerana ayiwe mana we imana ishimwe cyane umugabo yarantaye atwara abana reka ngo mbe ngarutse inyuma gato arabatwara nagiye kurepeta nsanga abana yabajyanye ndara mu nzu ngenyine yansize mu bukode ariko imana yarandengeye ntabwo naraye hanze imana yaciye inzira mba mu nzu imvura ntiyanyangira imana itugirire neza haleluya haleluya igihe kigeze aragenda arambagiza inkumi haleluya kuko yabonaga hari ukuntu wenda byahindutse kuko yabonaga hari indi sura hindutse ariko hari uko imana yanshakaga imana itugire neza aragenda asaba inkumi aragenda ajya mu murenge ndangije nanjye njyayo pasite nagiyeyo ndagenda naragiye nanjye nashakaga abana imana yambwira ngo izama abana banjye kandi abana banjye ndabakunda naravuze ngo mba nakunda abana banjye mba narabaretse nkaza nk'abamayi bo mu mujyi wa Kigali cyangwa nkaza nkasayisha ariko kubera ko nkunda abana banjye ndetse no kubaha imana niyo mpamvu abana banjye ndi kumwe nabo imana iradutunze mu mujyi wa Kigali baragenda barasezerana mu murenge ndi kureba sinakopfora pasite ndaceceka haleluya kuko imana hari ibyagiye ivugana nanjye ndaceceka nubaha imana imana ishimwe cyane haleluya haleluya izatugirira neza uko byasa kose bararahira barasinya bajya kwifotoza ndi kumwe n'akana k'agahungu kanje imana itugire neza abagiye kwiyakira ndi kubivuga mbirambura nihuta nyine nuko ubwo ngubwo rero pasite ibyo biyakirije uko nabiriyeho nicaye gucya namarira nta gahinda ndavuga ngo ku mwami imana azantabara ngo nicyo gituma namwara mu maso yanjye harakomera akagira gute hakamera nk'urutare sinarira mu banyamahanga imana ishimwe cyane nubwo byangenze gutyo ntabwo naretse imana ndacyayiringiye kandi ndacyakomeje urugendo haleluya haleluya imana ikura ku cyavu imana ihanagura amarira izaturengera abantu murebe kunyumva nimwihangane iyo abakomerekeje n'inayo izagira ite izabomora aho muhagaze hose nimuhumure izabatabara ushobora kuba warakomerekeye mu murimo w'imana imana izakugirira neza humura komeza uyizere uyiringire ibyayo bijya barambije abarambiwe bagiye komeza wihangane utegereze imana izakurengera haleluya haleluya ni byinshi twavuga imbere y'imana iyo twageze imbere y'imana hari byinshi byo kuvuga ariko ndavuze ngo reka garukira aho ngaho imana itugire neza twavuga ijambo rivuga ngo yemwe haleluya haleluya ngo abafite inyota ngo nimuze ku mazi ngo ndetse n'udafite ifeza ngo nawe nagira ngo nawe nazi imana ishimwe cyane haleluya haleluya kandi izaduhembera igize ite idusanze imana yacu ibaha umugisha amen haleluya haleluya reka nsenga imana pasite reka nsenga imana ibyo kuvuga ni byinshi tuzayikorera tuzayivugira amen amen tuzayikorera haleluya haleluya muri byarimbye neza pasite aravuga ngo dukwiye kuba abambasaderi beza tugahesha imana yacu icyubahiro cyinshi tukayamamaza isi yose ikabimenya abanyamahanga bakamenya ko dufite imana amen mu Rwanda dufite imana ababyeyi dufite imana bakobwa bafite imana haleluya magazanga ndi kuvuga ngo humura izakurengera magazanga ndi kuvuga ngo nkuririmbira ikorasi ivuga ngo utega amatwi yumve n'ubuhanuzi imana ishimwe cyane rangurura amazi utangariza abafite nimba ubwira n'aba bandi bagiye kwiyahura dufite imana itarabayo iyo dusenze iratwumva imana ishimwe ntabwo imana izareka kukumva uyubaha imana itugirire neza haleluya haleluya tewarangije abirimba neza avuga ngo soka imana inyota ngo soka idakama arangije avuga ngo
hahirwa umuntu wakumenye Yesu we. Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Ijambo rivuga ngo naho igiti cyatemwa ngo cyakongera kigashibuka. Imana itugirire neza. Haleluya haleluya. Uri Imana yacu bwite, ugira neza bugacya bukera. Uri umukozi w'umuhanga, witwa ndiho kandi uzahoraho. Haleluya haleluya. Umuntu wakumenye ntabwo uzamukoza isoni, umuntu ujya uguhungiraho uzamutabara. Haleluya haleluya haleluya. Umubyeyi ubabaye ntabwo utabaza uzamwumvira, umukobwa ubabaye ntabwo utabaza uzamwumvira, umugabo ubabaye ntabwo utabaza uzamwumvira, umugabo ubabaye ntabwo utabaza uzamwumvira. Bivuga ngo nta n'umwe ujya usubiza inyuma. Haleluya haleluya. Ugushakanye umwete wose uwo nguwo arakubona, kuko uri Imana ikomeye cyane. Aya masaha rero Mana, bana n'ubwoko bwawe, ubagirire neza, ubahe imbaraga, ubahe kwihangana mu izina rya Yesu. Haleluya haleluya. Kuko ijambo ryawe ryaravuze ngo nitwumvira amategeko y'Uwiteka Imana idutegeka uyu munsi. Haleluya haleluya. Ngo tuzaga ibyiza byo mu gihugu. Haleluya haleluya. Reka buri muntu wese akumve kandi akubahe, akiranuke, kuko twamenye neza ko gukiranuka ari imibereho, gukiranuka n'ubuzima, gukiranuka Mana hakubiyemo ibintu byinshi. Uwiteka Imana abantu bose ubambika imbaraga zo gukiranuka ndetse no kuva mu byaha, kuko nasomye ijambo rivuga ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Amena amena amena. Imana umugisha wacu aduhesheje umugisha kandi atubwiye ibintu bikomeye cyane, atubwiye ijambo ry'Imana rikomeye. Imana imumugisha, ntabwo yava imbere ya kamera adatanze nomero ye. Urashobora kumukenera, ushobora kumuhesha umugisha. Ndabizi ko inshuti zagusengerwa mujya muhesha abavuga ubutumwa umugisha, mujya muhesha abantu b'Imana umugisha. Umubyeyi mushobora kumuhesha umugisha nk'uko n'abandi mujya muhesha umugisha. Hanyuma tanga nomero yawe. Murakoze. Nababwiye ngo nitwa Mutegarugori Felicita, ku izina ry'umwana ni Mama Liza. Imana y'amahoro itugirire neza. Nimero yanjye ya telefoni ni 078 056 14 82 078 056 14 82. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Amen. Kandi turabakunda. Amen. Amen. Amen.